Nta kintu cyose ndi busabwe gukora, agaciro gifite naho kiri bungeze. Nata. Urumva, me myself. Nese Uvuze nk'umuntu wakina porno. Ba Angelina Jolie ko bakina ari amafilime, tubarusha iki? Ntabwo ari abasitari ku isi hose? Mujya muribwa ko bakinnye Ariko bambaye twe turi Abanyarwanda, hari n'Abanyamerika. Kuba Umunyarwanda no kuba umukene, ukarinda upfa uri umukene se cyangwa kudatera imbere? Ku buryo bakina porno ngo ni amafaranga. Ni nka bya bindi twavuga ku bakobwa n'abahungu bari gukundana muri iyi minsi. Ariko Witanga wese utariko. Nata, uzi ko wigira nk'aho amafaranga nta kintu atakuguraho. Ntabwo ari amafaranga gusa, standard. Uragira uti casting yose upfa kuba iri sérieux, njye nayijyamo. Iri bunyuze Netflix, byongereho. Bakakubwira nti ni bati ni Netflix. That ariko level is harimo role everything. uri bukine Hari wambaye ubusa buri buri. Hari n'aba actrice bo muri Nigeria nirwa mbona, ndi n'umufana, bari guca ku ma Netflix, ariko ibyo akina YouTube n'ibyo akina kuri Natasha, banza unyumve. Netflix, two things. Bakakubwira bati iyi iraca Netflix, ariko ufitemo role uri bukine wambaye ubusa buri buri. Sa aho iri guca sinahumvisha se? Wabyemera? Ubwo busa se ko buri kujya hanze tukaburebera ubuntu, kandi abantu bari muri gato bari kurya ubusa?